Ubuzima bwe hafi ya bwose ni intambara n'igisirikare. Yize igisirikare mu ishuri nk'uko wenda nawe wize andi masomo. Yakoze igisirikare muri leta ya Habyarimana mu ngabo za FAR. Hamwe n'abandi basirikare benshi bari bariganye mu ishuri rya gisirikare mu Rwanda. Mu 1994 yari mu b'imbere barwanyije cyane FPR Inkotanyi bayibuza kwinjira mu gihugu. Icyo gihe byari inshingano. Ariko ibyo ntabwo byashobotse. N'ingabo yarwanagamo zaratsinzwe zerekeza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, icyo gihe yitwaga Zaire. Ahageze nabwo yararwanye cyane, arwanya ubutegetsi bwari bumaze gushyirwa mu Rwanda bwa FPR Inkotanyi. Yabaye umwe mu bari bakomeye muri RDR no muri FDLR. Imitwe ibiri yarwanyije cyane ubutegetsi bw'u Rwanda mu mashyamba ya Kongo. Paje ye y'amateka mashya mu gisirikare cy'u Rwanda ni mu 2003. Ubwo yatahukaga avuye mu mutwe wa FDLR wari umaze gushingwa, icyo gihe ukanitwa umutwe w'iterabwoba. Yumvikanye avuga yuko kugira ngo aze mu Rwanda yahamagawe na General James Kabarebe amubwira yuko agomba gutaha. Mu magambo ye yumvikanye avuga yuko akunda gukora siporo cyane cyane kugenda n'amaguru jogging no kunywa ikivuguto cy'inka nyarwanda. Nguyu umusirikare tugiye kuganiraho ku buzima bwe. Nitwa Rwarakabije Paul, nkaba ndi General Major mu ngabo z'igihugu, ubu nkaba ndi mu kiruhuko cy'izabukuru. General Paul Rwarakabije, ubu ngubu uri mu kiruhuko cy'izabukuru, ni muntu ki? Paul Rwarakabije, umubajije kwandika umwirondoro we, yaguha curriculum vitae iri nko ku miramburo niba ahubwo atari imizingo. Ariko umutwe w'uwo muzingo nkeka yuko waba wanditsemo ijambo rimwe rinini ryitwa umusirikare. Nicyo cyita rusange cy'umwirondoro wa General Paul Rwarakabije. Mu kiganiro yigeze kugirana n'umunyamakuru Olivier Ngabirano wa TV na Radio One cyitwa Imbonankubone, yamubwiye bike mu bigize ubuzima bwe ndetse n'inzira yo kugira ngo agere mu gisirikare yaba icya FAR no kugaruka mu Rwanda muri RDF. Nabaye mu ngabo za kera mba no muri RDF, ubu ngubu nkaba naragiye mu kiruhuko cy'izabukuru hashize imyaka itatu. Navutse mu 1953, noneho njya mu ishuri muri za 60, nza kurangiza amashuri abanza muri 67, nyuma naje gukomeza amashuri yisumbuye nyarangiza mu 1973, aribwo nahise njya mu ishuri rikuru rya gisirikare. Amashuri yisumbuye wumvise avuga yuko yize ni muri Saint-André mu mujyi wa Kigali. Niba nawe warahize, uzamushyire muri groupe ya WhatsApp ya alumni yaho wandike ngo grand frère. Ishuri rya gisirikare yize ni ishuri rikuru rya gisirikare ry'i Kigali, yamazemo imyaka 4 hagati y'1973 kugera mu 1977. Yasohotse mu ishuri rikuru rya gisirikare afite icyiciro cya kabiri cya kaminuza licence mu bijyanye n'imbonezamubano n'igisirikare, sciences sociales et militaires. Nyuma yo kwiga mu ishuri rikuru rya gisirikare mu Rwanda, yakomereje mu Bufaransa. Nabwo yigaga ibijyanye n'amasomo ya gisirikare aniga no mu Bubiligi nyuma. Yanagarutse mu Rwanda rero akora akazi ka leta, ubwo nyine ariko ni igisirikare na gendarmerie. Akazi nagakoreye mu ngabo z'igihugu, ariko nkimara kurangiza mu ishuri rikuru rya gisirikare i Kigali, nakomeje mu gice cya gendarmerie. Twavuga ko imirimo gendarmerie yakoraga ari nk'iya polisi ubu ngubu. Ntangiye akazi hari, nkomeje akazi hari mu 1980 itangira nagiye mu ishuri ijya kurangira, nsubira ku kazi. Gasubiyemo nakoreye muri leta majoro ya gendarmerie, mvuyemo njya mu mutwe w'ubwubatsi, mubamo mbumwubatsi kugera mu 1989. Ni ishami rya gendarmerie rishinzwe ubwubatsi. Iryo shami rya gendarmerie rishinzwe ubwubatsi naribayemo kugera muri 1989. Navuyemo njya mu mutwe wa gendarmerie witwa Groupe Mobile, noneho maze umwaka, hafi umwaka, nibwo intambara yateye.
intambarateye nagiye ku rugamba kuva intambarateye nabaye ku rugamba ngera mu 1992 nimuka mva ku rugamba nza muri leta majoro ya jandarmori gukomeza ibikorwa bya jandarmori mu biro bya chef d'état major aho niho nabaye kugeza muri 1994 ubwo ingabo zacu z'icyo gihe zatsindwaga noneho mpungira muri Congo. General Paul Rwarakabije yabaye inyeshyamba muri FDLR anarwanya ubutegetsi bwa FPR inkotanyi ashaka kubuhirika birumvikana. Iki gihe ingabo za FAR yahoze abarizwamo zari zimaze gutsindwa, ariko benshi muri abo ngabo bajya kwisuganyiriza muri Zaire y'icyo gihe mu mitwe itandukanye. Paul Rwarakabije yari umwe mu bisuganyaga, yari yarahungiye mu nkambi ya Katare muri Rushuru we n'abandi basirikare bari bavuye mu Rwanda batsinzwe bayobowe n'uwari umugabo mukuru w'izo ngabo muri Congo. Bashyize hamwe imbaraga z'abahoze mu gisirikare n'abahoze muri gendarmerie maze batangira kwitoriza hamwe. Intego yabo kwari kudatatanya imbaraga ngo bazaterere hamwe igihugu bahite bagifata. Baje no kubikora, benshi muribuka ibitero by'abacengezi byagabwe mu Rwanda hagati y'1994 kugera mu 1998. Guhera mu mwaka w'2000 FDLR ni umutwe wubakiye izina cyane muri Congo, warimo abarwanyi bari bakomeye muri XFAR washingiwe mu nkambi. Abahanga muri ibingibi bakavuga yuko washakaga gufata bugwate impunzi ngo ugaragarize umuryango mpuzamahanga yuko ufite impamvu zo gushoza urugamba n'intambara ku Rwanda. Leta y'u Rwanda yagize amakenga y'imyitozo ya gisirikare yaberaga rwagati mu nkambi z'impunzi, ihitamo gusenya izi nkambi zose icyo uri impunzi ni hagati y'1994 n'1996. Iki gihe mu 1996 hafi 1997 ni nabwo hatangiye intambara ya mbere yiswe iya Congo. Ahangaha rero niho hatangiye byeruye akazi ka Paul Rwarakabije wari inyeshyamba muri Congo. Ubundi habanje kuba RDR. RDR wari umutwe ugennye kugira wagenwaga kugira ngo ucyure impunzi zigaruke kandi zigarukane n'abasirikare zari zarajyanye nabo. Icyo gihe organization uko yari imeze, intego yari ukugira ngo ari abasirikare ari abaturage basubire mu gihugu ari ku neza cyangwa se ku mbaraga. Icyo gihe niyo yari intego. Hanyuma umutwe FDL waje gushingwa nyuma ryari? Waje gushingwa hafi mu 2000. 2000 niho FDL yavutse kuko ngo nabundi habanje kuba RDR hakurikiraho PALIR. PALIR yari ifite umutwe wa gisirikare witwa ALIR. Kera kabaye niho PALIR imaze gushyirwa ku rutonde Amerika yavugaga ko hari iterabwoba, ubu haje kuvuka FDLR. Mu magambo atomoye Rwarakabije avuga yuko FDLR yavutse bagamije kwigarurira ubutegetsi bw'u Rwanda urumubona. Bwari bumaze igihe gito cyane bushinzwe na FPR Inkotanyi, nayo yasaga n'itararangiza urugamba neza. Ibi ngibi byo nta no gushidikanya cyane, kuko umuntu wese urwana n'igihugu akarwanya ubutegetsi buriho nta kindi abagamije uretse guhindura ubutegetsi. N'ibi ngibi FDLR yashakaga. Ibihumbi hagati ya 12 na 15 by'abasirikare b'inyeshyamba zari zahagurukanye umuriri. Byongeraho abandi basore bari bari mu ishuri bahabwaga imyitozo mu mwanya mutoya, bagahabwa imbunda hanyuma bakerekwa inzira y'urugamba, gahunda kwari gutera u Rwanda. Turi hagati y'ibihumbi 2000 n'ibihumbi 2003. Bari bagize FDLR harimo abasivili hakabamo n'abasirikare. Abasirikare icyo gihe nibuka uwitwa Ntibiragabo wa Louise, icyo gihe ari we wanayoboraga ingabo, hari Renzaho Tarcisse wayoboraga ingabo yungirije. Noneho nanjye ubwo narimo mu 2000, icyo gihe abasivili babonekaga ni uwitwa Murwanashyaka. Icyo gihe mu 2000 niho kuvuga FDLR ubundi byatangiriye.
awundi havugwaga parire havugwa arire umubare kugira ngo menye ngo bari bangahe birakomeye kumenya umubare ubwo nge kuko nayo mu gice cy'abasirikare nibwo nakubwira ko tebyose bari barenze ibihumbi 10 n'ibindi bari barenze ibihumbi 10 hagati 12 na 15 FDLR igitangira kuko n'ingabo z'u Rwanda icyo gihe twagiye twongeramo abasirikare twarukiritaga mu basore bari aho ngaho arabara abanyeshuri n'abandi babaga bafite imbaraga bashoboraga kuba barwana. Mu bibazo byibazwa na benshi kandi byanagoye rwarakabije gusubiza ni inkomoko y'inkunga y'uyu mutwe, ibikoresho bya gisirikare, ibiryo, imyenda n'imiti yo kuvura barwaye. Twibuka yuko abasirikare barwanaga bari nyeshyamba zidafite inkunga z'amahanga, zitanafite igisobanuro cy'intambara cyanyacyo ngo nibura urugamba rushyigikirwe n'abaturage, kandi abasirikare bari bakeneye ibyibanze byatuma urugamba rushoboka. Iki gihe ku muntu ufite imbunda igisubizo kigomba kuba kimwe: gusahura cyangwa kwiba. Ubundi ibyinshi ntibayo ibiryo byaturuka mu baturage. Hari faze yabayo kugira ngo bagemure ariko igihe bananiwe batakigemura igihe habaye kubifata aho biri ku ngufu ni nacyo cyanatumye abaturage batangira no kwijundika abantu bavuga bati abo bantu bite bari kututwarira imyaka. Ku byerekeye ibiribwa na abantu hari abari bashyigikiye uwo mutwe, hari n'abandi batawushyigikiraga, ariko ibiribwa byaturukaga muri abo baturage. Hanyuma ibyerekeranye n'imiti, imiti yo kwari kuja kuyishakisha habaga za operasiyo zo kuja kureba ese farumasi ishobora kuba iri hehe kure kungana iki, ako operasiyo yo kuja kuzishaka. Aho ni ku ngufu. Ibyerekeye ibikoresho bya gisirikare, amasasu, imbunda, habanje kuba ibyo kurwana n'abanyekongo. Yakongo hari abamayimayi batashyigikiye umutwe, hari ingabo z'u Rwanda zari zarinjiye muri Kongo. Icyo gihe twageragezaga kugira ngo abo turwanye tugire ibyo tubakuraho, ariko twibuke ko impunzi zinjira muri Kongo zinjiranyeyo n'imbunda. Abanyekongo bari baragerageje kuzaka abantu ariko zose ntabwo ariko zagiye mu maboko yabo. Mu 1997 u Rwanda rwagabye ibitero bikomeye cyane muri Kongo, dukurikiyeyo imitwe y'abarwanyi bari barahungiyeyo bagakora imitwe y'inyeshyamba. Bafashwaga n'ubutegetsi bwa Mobutu, nawe wasaga naho ari mu marembera. Mu rugamba rwose rwiswe urwa Kongo ya mbere, Mobutu yavanywe ku butegetsi ku bufatanye bw'ingabo z'u Rwanda n'inyeshyamba za Kabila. Byari ibyishimo bikomeye cyane mu mihanda ya Kinshasa. Ubwo Laurent Désiré Kabila wari umaze igihe kinini ari inyeshyamba yaratangiye no kwibagirwa ibyo gufata ubutegetsi, bamubwiraga yuko ubungubu noneho Zaire ibohowe ari ugiye kuba perezida. Ubutegetsi bwari wariyise ingwa ya Zaire, Mobutu, burangiye. Gukorana bya hafi hagati y'ingabo za Congo n'ubutegetsi bw'u Rwanda byashyize mu kaga gakomeye inyeshyamba zahoze zirwanya leta. Ariko bidatinze, ukwezi kwa buki hagati ya Kabila na leta y'u Rwanda yari maze kumuha ubutegetsi kwararangiye burundu urwango ruratutumba. Inyeshyamba zarwanyaga u Rwanda zatangiye kubyinira ku rukoma ko umubano wongeye kuba mubi. Kuri bo byari umunsi mukuru. Laurent Désiré Kabila ntabwo yarambye kuri ubu butegetsi yaramaze gushyirwaho n'Abanyarwanda, kuko yiciwe mu biro bye asimbuzwa umuhungu we wari umusirikare Joseph Kabange Kabila. Uyu nguyu nawe ageze ku butegetsi ni nkaho ntacyahindutse, yasanze agomba gufasha inyeshyamba zarwanyaga u Rwanda. Ni nabwo FDLR icyo gihe yavukaga ari umutwe ukaze cyane. Ni mu 2001 byagezeho rero none Kabila uriya uherutse kuva ku butegetsi vuba, Joseph Kabila yakoze ku buryo afasha ba FDLR. Yafataga mu ngabo ze amasasu n'imbunda akora ku buryo abizana n'indege. Icyo gihe nibuka ko babiparashitaga mu ishyamba twabaga turi i Masisi. Hari Masisi, hari Warikare,
aho twabaga turi niho babishugunyaga ariko hari ikindi hari igice kimwe cya FDLR cyakoranaga n'ingabo za Kongo icyo cyakoranaga n'ingabo za Kongo bafite ibikoresho bose bafite ibikoresho hari igihe cyageze bava mu gice cya Kongo cy'amajyepfo Kongo y'amajyepfo n'iburengerazuba baza kuza iburasirazuba bwa Kongo bafite ibikoresho byabo byose kandi na mbere ni nabo bafashaga Kongo kugira ngo ibyo bikoresho bize nuko nguko ibikoresho byabonekaga ibiribwa imiti ndetse n'imyambaro mu 1997 mu Rwanda hagabwe ibitero byise iby'abacengezi benshi barabyibuka bari mu bice by'amajyaruguru cyane cyane n'uburengerazuba rwarakabije wari muri ibi bitero nabwo ngo nta nkunga y'amahanga bari bafite kuko ngo muri Kongo ingabo z'u Rwanda zari mu ntambara yo gukuraho Mobutu ngo imitwe y'aba barwanyi rwarakabije yararimo ngo bigire inama yo gutera u Rwanda bavuga yuko ubwo abasirikare benshi b'u Rwanda bari muri Kongo noneho wenda gutera u Rwanda ari ibintu byakoroha cyane kuko bumvaga yuko ngo abasigaye mu Rwanda m'imbere ari bakeya iyi ntambara mu kwishoza ubundi umuntu yashuje intambara ushoze intambara kugira ngo ndayitsindwe ushoze ugira uti nzayitsinda ariko ikintu cyabaye cyane cyane icyo gihe nuko twaketse ko mu Rwanda ubwo bari kurwanira muri Congo bakarwanira no mu Rwanda umuntu ashobora kubinjirana akagira ibikorwa yakorayo nicyo cyane cyane naho gutekereza gutsinda urwanda ugira uti ndatsinda cyane cyane hari n'ikindi kintu cyajemo muri Congo hatwarwaniraga ingabo z'u Rwanda zari zitugeze kure zitugeze kure rwose none tukavuga tuti ubwo ingabo z'u Rwanda ziturwanyiriza ngaho esawundi hasigaye nkeya mu gihugu bapfumura kajayo noneho abari muri Congo bakaba basubira mu Rwanda icyo cyarakozwe kuko ziragaruka hari zagarutse ariko izindi zigumbayo hagumyeho nkeya izindi ziragaruka ku buryo 1997 twarwaniye ino 1998 birakomeza ariko bigeze mu 1998 ijya kurangira aho ngaho ingabo z'u Rwanda zakoze ku buryo zidusubiza rwose n'ingufu nyinshi ku buryo twasubiye Congo umwaka w'2023 ni umwaka mu Rwanda uvuze ibintu byinshi cyane niwo wabayemo amatora ya mbere y'umukuru w'igihugu n'abagize inteko ishinga amategeko ku nshuro ya mbere mu Rwanda nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi nyuma y'imyaka 9 2023 ni umwaka wasaga naho u Rwanda rucogoje intambara rwarwaniraga muri Congo n'iz'abacengezi muri uyu mwaka imitwe yarwanyaga u Rwanda yari yaramaze gusa naho icika intege bikomeye cyane nubwo itari yakarangira burundu amazina y'abasirikare bakomeye cyane bari mu nyeshyamba muri Congo yumvikanaga ko ari mu mugambi wo kongera gutera u Rwanda Paul Rwarakabije yari umwe muri abo ngabo bake bari basigaye bakomeye mu nyeshyamba ndetse ahubwo niwe wari uziyoboye ariko muri uyu mwaka w'2023 inkuru yabaye breaking news ko Paul Rwarakabije yagarutse mu Rwanda aza nk'umusirikare n'amapeti ye yose ahita anashyirwa mu ngabo z'u Rwanda nange icyo gihe nabyumvise kuri Radio Rwanda mu kwitandukanya na FDLR ubundi ikintu gikomeye kirimo nakoze appreciation ndareba kurwana naturutse mu 1990 kugeza tuvuye mu gihugu 1994 dukomeza kurwana tuza mu bucengezi none tubivamo tuva mu Rwanda dusubira Congo byageze muri 2002 2002 niho natangiye gutekereza gutaha w'icyo gihe ntari intambara zose twarwanye ukize iki gihe icyizere cyo kugira ngo dukomeze turwane tuzagira aho tugera ni ikihe hari abo twari tubifatanyije nibo cyane cyane twajyaga inama ntabwo ari bose babaga barimo ubwo abemera nk'icyo gitekerezo ntabaga mbazi kuko icyo gihe ho ni njye wayoboraga ntabaga mbazi banyurira muri iyo analyse muri iryo sesengura ntambara dusanga gukomeza ntaho bisagera nubwo abari mu ngabo za Congo bari bamaze kutugeraho turavuga tuti intambara twakongera gutera ntabwo zishoboka
hari ibyo Paul Rwarakabije yise isuzuma ntambara. Ni uguhuza ukuri n'amakuru y'ibiri kuba ku rugamba, akamenya uko uwo bahanganye ateye, ku buryo bishobora gutanga ishusho y'uko utazatsinda urugamba cyangwa se uzarutsinda nubwo amara imyaka nk'ikiyoni urwana. Ibi ngibi yise isuzuma ntambara byatumye asa naho avuye kwizima, atangira gucika intege mu ntambara yari yatangiye mu 2001. Hari igitero cyabaye muri 2001. 2001 abantu bacu bateye mu gihugu cy'u Rwanda. Tuhereje uburyo bwo kurwana ntabwo bwabaye nk'ubusanzwe. Ingabo z'u Rwanda zakoze ku buryo zifata abantu twari twohereje, tukumva makuru tukumva bari kuzohereza mu ngando. Twarohereje ibihumbi bigera kuri birenga bibiri hafi bitatu, ariko nk'igihumbi 700 bagiye mu ngando banarangizamo. Icyo kintu rero cy'uburyo bwo kurwana kw'ingabo z'u Rwanda biraza muri ryasuzuma ntambara. Abantu bari mu bwo twarwanisha mu barwanyi twari dufite batangiye kujya bigendera, sibyo? Ariko muri icyo gihe wumva ko muri 2002 niho twakoze isuzuma ntambara, bigera naho ingabo z'u Rwanda ariko igihugu cy'u Rwanda muri rusange politiki yacu yari guhamagara abantu bari hanze bose ngo batahe. Hari impunzi zisanzwe, hari n'abasirikari. Icyo kintu rero cyo ntabwo ari cyo numvaga kinshishikaje. Uburyo bwo kurwana bwabo nibwo bwatumye buntera gutekereza kabiri mbere yo kugira ngo komeze ibyo by'urugamba. Abantu bari kubatwara gutya, hano aho turi hasigaye bake, bizagera hehe? Ibyo ari byo byose, hari abanyarwanda benshi bazi cyangwa se bakeka ko Paul Rwarakabije yaje mu Rwanda ku butumire bw'ingabo z'u Rwanda icyo gihe. Hakanavugwa izina ry'umwe mu bakomeye mu ngabo z'u Rwanda wabigizemo uruhare kugira ngo amuzane. Niko bimeze, izina rivugwa kurusha andi yose na Rwarakabije asubiramo ni General James Kabarebe. General Rwarakabije, ibi ni byo koko? Niba araguhamagaye mwahuriye he? Nigeze kwandikira ofisiye twabanaga wari muri RDF, ndamwandikira ntiyansubiza. Jari Munyakazi nohereza urupapuro ruraza rumugeraho, ariko noneho atanshubije ndavuga nti ese urupapuro rwarufashe rwafatiwe mu nzira cyangwa ni ubushake bwo kutansubiza? Mubaza amakuru umuntu ashobora gutaha gute? Ibyo ariko byo gutantaho nabyishyizemo cyane, nagira ngo liaison imara kuba ibyo byo gutambishyiremo. Nongera kwandikira umuntu, nandikiye guverineri wari yari prefe icyo gihe, bavuga ba prefe, umuntu witwa Rucagu yari mu Ruhengeri. Yari mu Ruhengeri, ndi umupastor umunyekongo araza arumugezaho. Ariko ubu kuko umuntu kumuvuga ngo abantu batahe, umuntu yatahate yandika ansubiza, uwangeze yaranshubije. Natwe nk'amezi abiri mbona igisubizo cye kiraje kije, wanyandikira avuga ati ariko wavuga nyine guverinoma y'u Rwanda, umva igisubizo kingezeho numva noneho arampebeje, mvugane na guverinoma y'u Rwanda. Guverinoma y'u Rwanda avugana nande? Umuntu uravugana nawe ninde? Guverinoma ubuhunzi wa mbere ni wowe, none abandi nyine nabo nari mbazi bamwe, ariko ntabagiraho gute? Mwandikira bwa kabiri, urwa kabiri ubwo umenya rutaragize rutarashubijwe, rwamugezeho ariko naje kumenya ko rwamugezeho. Amabaruwa ntabwo twahita tumenya neza aho yagarukiraga, kuko ingabo burya mu kazi kazo ka mbere k'ibanze harimo kuneka no kugenzura amakuru. Ntakabuza yuko aya mabaruwa wasanga yararaga ageze mu buyobozi bukuru bw'ingabo mu Rwanda. Rwarakabije yabaga atanze ubutumwa mu buryo adasobanura neza. Rwarakabije avuga yuko yaje kubona nimero zo muri Etat Major y'u Rwanda, ahamagarana kuri telefone na James Kabarebe wari umugabo mukuru w'ingabo icyo gihe, ari nawe bagiranye ibiganiro birebire mu gihe cy'ukwezi kugeza afashe icyemezo cyo gushorera ingabo zirenga 100 zamurindaga ari kumwe n'abaofisiye be, hanyuma bataha mu Rwanda. Ibiganiro kuri telefone hagati ya General James Kabarebe na General Rwarakabije ntabwo byari byoroshye. Rwarakabije yabaye nka Yezu cyagiye yenda kubambwa, agira ati umutima urabishaka ariko umubiri wo ukabyanga. Yumvaga ashaka gutaha ariko akumva afite ubwoba y'ikintu kizakurikiraho naramuka ageze mu Rwanda, kandi birumvikana. Kabarebe ngo yakoze ibishoboka byose
yereka rwarakabije yuko nabagenzi be batashye mbere bamerewe neza mu mirimo ya leta mu gisirikare kandi yuko Rwanda rukeneye izo mbaraga za rwarakabije hamwe nabo bari kumwe kugira ngo bubake igisirikare gikomeye mu Rwanda banubake igihugu kera kabaye kabarebe ngo yakoze operasiyo yo gushaka inzira y'imodoka ya Bukavu igeza rwarakabije irusizi mu Rwanda maze akabona gufata indege ava Rusizi azi Kigali hari uburyo yakoze kubyo transport iboneka nubwo ari mu ishyamba araho twahanye gahunda ati aburohereza ndahurira nabo hariya yohereza imodoka n'indumwa ivuye Kigali ariko ndumwa yigize umunyekongo igira umunyekongo kugira ngo atatugiramo nabwo ibyaba bihindutse ukundi bikaba byamumera nayo araza rwose icyo gihe cyose mwari mufite ubwo mutarabyemera neza oya icyo gihe nayo imaze kubyemera Twatumaze ngo kwezi kose tuvugana icyo gihe ho nari namaze kujya mu inoza kwa kundi mu byitungo ngo muri mutu ono wa undi yohereje hazana n'imodoka dukora ko yari abanyekongo burya bari banaziranye aho umugabo za Kongo barafatanya ku buryo kwatashye mu mashyamba ya Kongo kugera mu bice bicungamiye Bukavu hakoreshejwe icyo gihe amaguru rwarakabije n'ingabo ze niyo bakoresheje rwari urugendo rukomeye kuva muri ibi bice noneho bicungamiye Bukavu kugera Bukavu mu mujyi winjira Rusizi ni operasiyo yakozwe n'imodoka yateguwe na Kabarebe ubwe noneho baraye Rusizi ku munsi wakurikiyeho mu gitondo indege nibwo yabavanye Rusizi berekeza i Kigali kubonana n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo no kwemeza yuko batashye ku bushake nguku uko General Paul rwarakabije yageze mu Rwanda mu mirimo itandukanye yagiye akora uzwi cyane nuko umuyobozi w'urwego rushinzwe imfungwa n'abagororwa uyu mugabo w'amapeti menshi mu gisirikare n'imyaka myinshi muri cyo ubu ngo bari mu kiruhuko cy'izabukuru ibihe byiza mwese mugume gusangira ibiganiro byacu n'inshuti zanyu naho ubutaha Banyarwanda batura Rwanda hehe n'ikibazo cyo kugurisha kugura cyangwa gukodesha ubu igisubizo ni Auto House Limited muri Auto House Limited turanga amazu yo kugurisha no gukodesha tubafite ibibanza byiza ahantu heza ushobora kubaka inzu yawe kandi tugufasha no kubona autorisation de bâtir utibagiwe nuko kandi tuguha plan inzu yawe muri Auto House Limited kandi turanga imodoka nziza cyane zo kugura cyangwa gukodesha kuri wowe ushobora guhura n'ibyago imodoka ikagupfiraho duhamagare tukohereze breakdown tuguhe n'imodoka uzajya wifashisha kugeza yawe ikize ahasigaye rero wowe ugurisha tugane tugukorere service yihuse wowe ugura kandi cyangwa ushaka gukodesha nawe tugane ubundi tugufashe byihuse ku bindi bisobanuro ushobora kudusanga kuri @autohouse.rw cyangwa se ukaduhamagara kuri telefone nimero 0788 980 784 ushatse kandi wadusura aho dukorera ku gisozi haruguru y'agakiriro muri etaje iri hejuru ya Like a Supermarket ikaze muri Auto House Limited.